haramukwa gatatu kwa kabiri mu kanya gatoya umugabo mwarahasa binjiza umurambo izani buka asanza dutesa inyama yamavuga ngo nyoko yafuye turarira mu kanya gatoya hakurya amazi wacu abaga ngo twitwa kwa kinuka tubona mama basanye umurambo ku giti kimwe ntavuga se bibaye gute umwijima muraba kandi mama yari umugore uzi gushaka ari gitangaza yari gitangaza sinirase mama mama arafa turashwiragira dukwirise kubera uko mama yafuye hari kumureba no bana mwamusigisha ba nyina abana kubona bazobaho gute abana bazobaho gute abana bazobaho gute ko mwamurega ntimugisugwa ngombwa batunze ngo afite no za mustanteri nta kibazo zitunge ariko nyuma y'ibyo ngibyo nyuma y'ibyo witaga ingaruka uzabyicuza uzabiriha wewe ni banuwa watu wote wanakusonga samani amen samani haleluya samani haleluya haleluya samani haleluya haleluya samani haleluya kumara strongest ta muntu kifuka ta muntu gikorora ngo nuvuga baragufungisha ngo nuvuga eh zaba ibaso eh zarakomeye reka kubwire uragira nabi imana ifitanze ubishisha bikamugeraho baramukura aracariwe acari kasisi bami ba mbere 18 ibice 18 murongo wa 30 kitabu cha Nehemia ibice 2 murongo wa 17 zasoma murongo umwe gusa wa 30 ku bami ba mbere ibice 18 murongo wa 30 wonyine ari usoma kitabu cha bami ba mbere 18 no kuri 30 Bibiliya iravuze ngo Eliya aherako abwira abantu bose ati Eliya aherako abwira abantu bose ati nimunyegere nimunyegere bose baramwegera bose bigira bugufi bwiwe asana igicaniro cy'Uwiteka cyari cyarasenyutse asana igicaniro cy'Uwiteka cyari cyarasenyutse sama amen kitabu cya Nehemiya ibice 2 murongo wa 17 kabiri no ku 17 Nehemiya Bibiliya iravuze ngo perako ndababwira nti timureba ko tumeze nabi ko Yerusalemu habaye amatongo n'amarembo yaho akaba yarahiye kandi amarembo yaho akaba yarahiye nimuze twubake inkike z'i Yerusalemu tutagumya kubigitutsi mu mahanga amen gumya kubigitutsi mu banyamahanga dukomere ijambo ry'Imana amashimwe cyane tangiye nshimira Imana data n'umwana n'umwuka wera yatubashishije kuri ano matariki twabitabwiye nk'abantu ariko Imana ibisohoza nk'Imana iradushoboza muri gahunda zayo iratwemerera imiryango iratwemerera amashenga dutsenga ramwe iratwemerera iyo mana mumfasha tubikomere amashimwe cyane dushimiye ituro ryacu rya KDP abarevera abapasiteri ndetse n'izindi nzego zose abakristu bose rusange ndetse n'amadepartema yose abapapa abamama abasore inzego zose turabashimiye cyane cyane dushimira revera wacu z'umwihariko n'umubyeyi wanjye buri muntu waguhezagiye n'umuntu udasanzwe abari gitangaza abari umubyeyi wawe shumba nciye bugufi gushimira n'abandi bashumba mukorana hano mu itorero turavuze mwarakoze kutwakira ikaze ryanyu twaranezerewe ndamukanyu yanyu twaranezerewe turagushimiye mushumba ineza yawe turayizirikana mumfashe tumukomere amashyi menshi cyane nshimiye abaturabwagiriza abungeri ingeri zose abaturabwagiriza baratwakira ndi umwana wa hano ariko ndazi ko mudukunda kandi mwatureze neza iyo muje kuturera nabi suko iba bimeze ariko kubera uburezi bwanyu mwatureze neza niyo mpamvu duhagaze hano turabashimiye abungeri bose abarevera pasiteri abapasiteri abarimu abayumbi ingeri zose za minisiteri abamama abapapa duciye bugufi tubashimira ku ikaze ryanyu reka mbasabe umuntu wese akoma amashyi kubwa amashimwe y'Imana mufasha dukomera amashyi Imana twese Imana ibafasha cyane Imana ibagire neza nshimiye bene data twagendanye evangelista Bidagara by'umwihariko turakorana mu kiyumbe ubu niwe visa perezida nkaba perezida ngasoba nkaba koordinateri
ni unyungirije ni nshuti yanje ntungane mu ikanisa ni pasteur evangeliste kaba perezida abayumbe mu ikanisa akanyungiriza ni ukuvuga ngo pasteur arakaza ni nshuti yacu by'umwihariko twaragendanye bavandimwe ndabashimiye bitagarana namubwiye bukeya ndamubwiye mfite igiterane na ntungane tunyabona muzozi tugende tuje gutarama baranyemerera bavandimwe nciye bugufi ineza yanyu ndayizirikana mwene data arafite ikiriyo aravuga ngo ndagenda ariko nzaza tubane none ga bavandimwe nciye bugufi kandi ndabashimiye mwanyambitse umwambaro mwiza ni ukuvuga ibwagiriza babibonye babonye ko naje nzi kubana kuko umuntu uzi kubana agira abantu baza bajana iyo umuntu azi kubana akikora ku muntu afite urubanza azagira abantu bamuherekeza none ga nimutambuke hano siko kwiza twogendana n'abantu ngo naje nama mfata mikrofone nkaho naje muri stage twaje muri stage twaje mu iterano kugira ngo tunezerwe Imana none ga amashimwe ndarangije tugiye kuzina na bene data mwihangane abaturabwagiriza kubera hano ukandagiye kamwe ne data hano kandi kukandagira na si byiza cyangwa mukecuru hano kandi twese tuzi ko mukunze kubyina kandi mukunda gusirimba ariko mutwihanganira abashyitsi niyagiraje Samson iwacu online TV n'umwana mwiza cyane Samson n'umwana mwiza nimba mu bana bamuze isi wamubyaye ari umwe abandi Franka Samson since Samson ifu n'umwana uvira uca bugufi twaragendanye ni ukuvuga tutikimwita Samson ahubwo yitwa iwacu online TV izina rya Samson ryarahavuye yitwa iwacu online TV ngo turabiyegereje abadukurikirana bose mani ba umugisha nawe turakwiyegereje twegereje King Pass bari mu kiri hari inyenkanda ariko bizabaye ngombwa kwaza bazanubwira ngo tubane imani ba umugisha ni inshuti zanje bose uko bangana amateleviziyo yose ni inshuti zanje ndabiyegereje n'abadukurikirana imani ikomeze ibagire neza imani ba umugisha ba cameraman negereje mwene data umugisha urakaza uri umugabo w'imana imani ikugire neza kibona ngoma imani umugire neza ashinzwe development muri methodist no muntu mwiza cyane azi gutegura nimba namubona mitonde panze kuri ni development development kuri ni kintu gikomeye bungeri turabashimiye none ga tugiye kuzina iminota mike cyane kwa gatanu tuba turi muri power nzoba ndi hano ni ukuvuga ngo kuwa gatanu kandi ni hari haruguru shimiye power murababyeyi murabizi ko arimo mukomeza kudufata amaboko aho tugeze ni mwebwe none ga curanga papa minota mike bitagara aririmbe minota mike kugira ngo titubangamira abantu mwihangane mwicare kugira ngo tugire minota mike ya twicare tubwirize ibindi dukomeza nyuma Samuel, one away.
ndatangaza haleluya tera haleluya samura mikro papa tuzamurira mikrofone twosamura amaboko twokongera tukayazamura haleluya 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 pala sefu ariko sasa Jewe naje gutarama. Waje gutarama Patrick. Only gutarama konyine. Nta muntu ufite ideni, nta ufite urukundo naje gusura pi. Nta nurundi rubanza, sinaje gusaba inka, sinaje kwishuza. Nuko. Naje gutarama. Neza we. Mes chers amis, Kofi. Tugiye kubyina iminota 5. Sasa nagize ikibazo cinzira. Ahantu hose hafunganye. Kunda burukuntu niya mambura ariko ndatanga haleluya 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 Namashimeshe cyane. Haleluya papa. Bwana sifiwe sana. Amen. Tumikirize. Katumike. Turabanyamugisha. Katumikirize. Amen. Wewe muntu ukiye ahumeye kuri umunyamugisha uteye ubwo. Wo gusubira kubona ndi mahigwe yo kunguka. Amen. Pime. Umwaka nise. Dutangira umwaka kadepi bujumbura hari dufite jambo ry'umwaka jambo ry'umwaka tunga umutima w'ubwenge ariko n'umuntu muri kadeza wenyine kugitike afite jambo ry'umwaka we je uyu n'umwaka wanje wo kunguka niko na wese kunguka ifasi zose hari ikintu kiguturutse yo kinganaho kirimo ubuhombe eh tuyobuteraza haleluya amen amen kandi abantu babumva botera botereza haleluya bahagaze muhaguruka mwicaye tera haleluya abumva twozitera bahagaze muhaguruke tu
uzamura amaboko none ko guha imana icyubahiro Amen. Se kuduhamagara batwe ko tuzaganirisha mu ruvuga ngo gusana igicaniro gusana igicaniro mu kinyamurenge ni jambo ryumvikana muri andi magambo n'ahantu watameze neza abantu bakwiye gusubiramo bakongera kandi bakasana kuko hano hantu hosenyuka bakamubona umusana kandi kandi kugira ngo tuwate tuwasane hasa neza tuhubake hamere neza cyangwa se inzifite ibikuta bakikuta kimwe kigahengama hakaza abahanga bazi kubaka bakavuga ngo ahantu bahubatse nabi none kugira ngo ntiyakagwe tuwasubiremo ejo nejo bundi atazoteza impanuka abantu bakasubiramo nibyo bita gusana ikintu cyitwa gusana ni ikintu gihari bagiye gusubiramo kigeze kuba cyubatse kirasenyuka bongeye kandi kugisubiramo kuvuga ngo amen Titkova ngo amen. Hallelujah. Semane amen. Hallelujah. Eliya ahamagara abantu arabwira ngo nimunyegere. Abantu baramwegera. Ngo asane igicaniro cyari cyarasanyutse cy'Uwiteka. Kubera yuko Ezebeli na Ahabu bari bari misigi gw'Imana muri Isiraheli. Bimuri Imana aho batambiraga ibitambo harasibangana haribagirana. Samani amen. Hallelujah. Samani hallelujah. Hallelujah. Hamaza gusibangana umugaragu w'Imana Eliya nishogeye hagurusaba ngo kubera yuko mwimisibigwa mana mukimuri Imana naje ndu umugaragu w'Imana bisino ibona ngo mbireke. Pagare simvura takime cyangwa se mutonyo zose kuva ku ijuru ngubwo muri kino gihugu kuzogeza igihe nzobitegeke. Amen. Eliya ngo aragenda kandi Eliya ijambo ryanesheje ntigeze avugana n'Imana abantu bakorana n'Imana iteka ryose basabaganira byose hari ijambo tuba twaturarikaba tutavuganye n'Imana ngo akanwa kacu karaga iyo watuye nabi biba nabi iyo watuye neza biba byiza hari abantu batazi kwatura mu kanwa kabo bahorana gusamaganya buri ibyo watura nibyo bikubaho ibyo wiremera nibyo bizokubaho hari umuntu uzusohoka akabwira abana ngo none turashize oya ye uzubwira abana ngo nubwo bitageze none nubwo bitageze none neza ejo bizogenda neza abana bakarana icyizere hari ukuntu rwose bazamo baca abana intege umuntu yagwara akavuga ngo iyo ngwara niyo yishe nyogosenge ito muzamwatura neza mu izina rya Yesu na uyu mubiri mfite wafa ariko ntegereje nizeye wazaza Ahaba maza kwemeka ibigirwa mana yumviye umugore wa Sabe mubami bose babashirije Israheli cyangwa se bategasa Israheli ahaba ni umugabo wa mbere wababashije Imana wakoze nabi yimikirwa ibigirwa mana mu gihugu gusumba abandi bose yayirasanye umugore w'umunyamahanga Isabe ngo ari umuhanga mu guterekera ngo kandi akaba umunyama yarakomeye cyane ngo yaragira ikigo cy'indaya yahora gatoza abantu burayi yari umugore w'igitangaza yagiraga ubugenga butagira abandi bantu yari umugore gito ngo aha ngo yimuri Imana abahanuzi barahunga ngo Isabe agira n'abahanuzi arabica mu gihugu arabamara ariko Imana Isiraheli ihagurutse umugara w'Imana Eliya aravuga ngo kubera yuko mwimuye Imana naje ndategetse tamvura izosubira kugwa Eliya arahunga aje ku kagazi ka Kereti ngo ibikona ngo nezo uzamuge muraga aho ngangwa ngo zibika muzanira umutsima n'inyama ngo akamwe amazi yako kagezi abisa biri yabasavuga ko izo bikona ari abarabu bahacaga ngo bagiye mu shuruzi ngo bahagera bagasengeriya ari kukageze ngo kuko niho baruhukiraga ngo yashaka kamubwira ngo bamubone ngo bakamweza umutsima ngo bakamweza n'inyama ati dusangire abantu bagira neza bakomeretse bafite umwanya wa mbere abacuruzi mwakaza mubona n'abashi wacu barasamukaga bagiye nko gucuruza bikoreye imizigo bagira ahantu ko kugaturiro iwacu mu minembwe bakishara bagiraga ahantu bishara
umutase ibyo kujya kamuga ati karaba dusangire twese tukomeza urugendo umuntu agakaraba agasangira kandi udafite ihamba ariko mugasangira kubera umutima mwiza w'abacuruzi Eliya amara igihe kirekire twihuse kuko umwanya ari mutoya ngo umunsi umwe aragaruka guhamagaza Ahabu akavuga ngo njewe Eliya nagarutse mu gihugu none ga naje tugenda ku musozi Karumeli tuje kugaragaza Imana nyakuri aho nsibiza amagambo menshi kugira ngo ngere kuri topic nurazamuka bagera ku musozi ngo basane imfizi zibiri ngo aravuga ngo matike dutambe tugaragaza Imana nyakuri ngo basane igitandiro abantuzi ba Bali n'abashera ngo hari 850 ngo basane igicaniro ngo baratamba bagasa nimugoroba Eliya arashinyagurira aravuga ati nimutemagure muhamagara Imana yanyu ahari yoba yasinziriye cyangwa yazindutse ngo baritemagura barahamagara ngo bari bye bye wagiye he ngo ntiyabumva kuko bari ngo ntiyarigira amatwi Kumanamanje ukumusukuze Dore burije Bami nakushaka Nibura bari Bose bakumfasha we Eriya hamagara amaso arababwira ngo nimunyege kugira ngo sane igicaniro muri bugufi bwashe Eriya ngo atangira atora amabuye 12 basane igicaniro uko byagenerwaga kuba bigenewe basane igicaniro ngo basase bamwitegereje baravuga ngo nukuru kw'Imana ngo uku ni ku gicaniro cyasubwa niko gababikoraga mwitegereje ibyo turimo nibyo badata bakoraga nibyo bakoraga urebye uzurimo nibyo so cyangwa basokuru bakoraga ingashi niko babigenzaga muri sura niko babigenzaga te twaje kubabwira ngo mutare amabuye twubake igicaniro oyaya te twaje kubabwira ngo muzane imfizi oyaya twaje kubabwira ngo mwihane mugarukire Uwiteka mugarukire Uwiteka igihe kirashe kandi kiregereje ubwo basenga data mukuru ni umwuka samene amen haleluya samene amen haleluya samene haleluya abasaza ngo bitegereje barefse ari ibintu akose atora mu 12 ngo asane igicaniro bisigura imijyaga 12 ya Isiraheli bavuga ngo nukuri ibintu yari yakose ni uku niko basanaga igicaniro bana waduta banaga umisi yakeka nano musature tugese kumufa nano musature tugese kumufa kana wakwiringiraga bari mu mahoro tugufite titwifuza nuni murekezi we tugufite titwifuza Hallelujah. None se kwikanisa twari hindura ry'umuryango mwene wacu nase niko basokuruga babigenza barugagaza n'abandi niko bakaje bikaba bikoraga niko bakabunda kabunda bamuzanye hano nuko uyo bigenza nyabibone bamuzanye hano nuko uyo bigenza amakuru arekino gina kinyesha nashize imbaraga kera bararirimbaga abantu bakarira ariko abantu basigaye baririmba igasa ngaho utashe babakora muri sport
muntu gusaka gusaka kubera ko abimenye azi kugura amashwi abaka ariko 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 muzi ikorarezi wacu wewe ni baruwa watuwata wanakusoma wanakusoma matendo yako wewe ni baruwa watuwata No, cyangwa abantu bari kuri Noweli abasaza bakarira abakecuru bakarira bakandika amandiko muherutse kubona abantu barira ryari bari muzabari ni ryari bintu byarashize nimuze dusane muraba ko tumeze nabyo muraba ko twanyutse igitutsi abantu bataga itanga icyacumi ibizimana byarabarambiye ntacumi kibabwira ko ibimana umuntu akamarya ifaranga akarya n'izimana yarangiza akamasinda kuguru kukundi akegura inda kandi uko nguko azi neza ko yibiza mu rusengero nta cyacumi yatanze yarangiza akamwumva amahoro ninga akamasa bavuga ngo tumwameza akamwakira bavuga mana yanje se mubwira ubwoba bukeye mwahaze ibizimana musiga murya ni cyacumi imana ikabagira neza imana yazanye mereka abandi tuzaba batanze izo faranga tuzi iyo ziba zafuye muzamubona gusa zikamuririra imikashi musa abantu cyo baba bavuye kugira ngo bace zira faranga ni iyihe mana mukeneye atari iyi ngiyi muzamubona murize inkwara zizomanuke ariko muri mukubirengaho mugatera imana umugeni ukamunesegwa ngo mereka abandi ntabwo ari mereka abandi ni abantu bahaza amagara yabo bakorera imana bagatanga icyacumi barangiza bakacyohereza kije gufasha abantu warangiza ukamunesegwa ngo ni mereka abandi ngo ni bisanzwe ngo si haseri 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 sinifika ni igikona mu bindi imana yaduhaye ariko twarangiza tugatera imana umugari twazamara kudushikaho ukamurya igese butandukombye nta cyacumi wakora nkuvuga ati imana ndagushimiye ngiki cyacumi ndaguturiye ugatuza n'abana ukarya ugahaga ukwezi kugashira umwaka ugashira ariko umunsi nyirazo azoza azoza kukwishyuza iyo ntazoza uko nguko azora undi ajya amadeni yose nasanga umaze kurya menshi azohita n'akana cyangwa umugore cyangwa indwara zidakira kwisukiranya mu bana no mu bindi kugira ngo uzafaranga tuzishobore ku bitaro kugira ngo mugarure imana ibyawe imana ntibazabayiherana imana ntibazabayiherana abara babeshi uzoza ijya kabiri ukwezi kwa gatatu akana kazogwara malariya nuja ku bitaro ukoresha ibihumbi ijana wari kwishyura ibihumbi icumi cya cumi bikarangira uzogora kwa riteme y'ibihumbi bine cyangwa kwa riteme y'ibihumbi umunani imana kera ivuga ati samuka ivyazinye imyereka abaganga bazirya cyangwa sirenzeho niba mutera amasaro mwana busange wijane mukayongozi uzishura ngaha ni menshi nimusane igicaniro cy'imana abantu bamaze guhaga ibintu by'imana abantu ntibagitanga icyacumi byabaye akamenyero timwakwikiriza sema amen haleluya semeni amen amen semeni haleluya amen semeni amen uko icyacumi gushaka gitumye umwandura temperature yesu yabwiye abigishwa ngo ni ishamuzabibu ukuri namwe muri amashami kandi data niba nyiri umurima ishami ryose ritera imbuto ngo naza azoritema nutera imbuto nyiri umurima naza gutandura iwacu ari ukuntu umuntu yaje gutandura wasanga ikigori kitahetse ukagitema kugira ngo giheze ibindi imyanya kugira ngo bizobone uko biheka siko byagendaga aho nyiri umurima naza agasanga utareze witegure gutema umupanga umuhoro harawufite nimwari imbuto nimusane igicaniro cy'imana nigarukire uwiteka ibyo muri mwo biteye isoni twabaye igitutsi hano hagaragaje biri kuri umusasa biteye ubwoba abana bashize abapfakazi bagwiriye abantu umugozi wabamaze hano ibwagiriza abagabo bapfakaye bashize imusasa hari umugozi hano nta rundi rupfu rwaje rwo kumara ababyeyi batwite kandi amakuru dufite nyayo n'ibimenyetso birahari hari amajwi arimo kubongorera n'amahanuzi muri afite mu majenda ariko mukarengaho byakamenyera iby'imana ndimo kucyumva icyo imana ishaka muramaranye mwenyine kuri mwenyine
abandi nabo bishya ku madosi y'abandi ese murekuranye tukava muri runa butayu nimurekurane rekura mugenzi wawe ntacyo dufa n'ukuru kw'Imana ntacyo dufa kiri tucyo dufana ntagihari n'ukuru kw'Imana nimba twaratonganye umunsi umwe twatabana imbabazi bikarangira hari ukuntu umuntu n'umukwama wishya inzu yose akayimara ngo uzoshigwa ariko mbamazeho nimugaruka dusane igicaniro none se nubamara ukabasiga n'i Burundi nikuzunguka niki kizakuviramo nta na kimwe icyo batiza ni uko mureka tukajiriya tukaja gutegura iriya mu butayu kugira ngo nidutaha muri Kanani tuzobona icyo dushikana none se dutashe nk'uko tumeze gute uri mu kubona utashobora gusuza minembwe wabuga ushobora guhinga none mworekuranye ko mwamaranye bamwe umuntu umaze imyaka icumi hano ngo hari abantu bamaze amezi atandatu kuko yari afite dosi ko umuntu umaze imyaka mirongo ibiri yabaye mukishe yabaye mu nkambi yo mu ngagara ariko dosi bazamutombora bikanga kandi neza dufite amakuru ko bifitemo uruhare ariko ubanze kumurekura nimurekurane cyane nimurekurane nimudohora imigozi nimureke ababyeyi babyara none batabyara ibintu tuzobivamo gute muraguma mwice ababyeyi kandi babyara abana biragenda gute yemwe murago mupfakaza abantu aba bana ikiborogo cyakivuga hano ntimwamwumva agahinda biteye isoni isi yose bwagiriza nimusasa mwasaze muri mukurega namwe nyine kuri mwe nyine ababyeyi baza kuramukanya baza kubaramusa mukabarega imigozi y'amasa abantu mwe nyine gusamwa bizoba bizarira iki harundi barimo kudutuka akavuga ngo ndareba abandi bitwa ngo n'abanyamurenga abanyamitwe ngo baza basenga reba izo tugaruka Imana aba pasiteri basiga amabashi inama ngo turwanye runaka ngo ntakagira hantazuje mwene wanyu nimbagize kanisa ni vision mureka komeze ahari nzuzu cy'Imana yamuhamagari nimureke nimubabarira n'ibyaha nimwo nabwo nibwo namwe muzababarika n'ukuri kw'Imana n'ukuri kw'Imana uko ntituberewe turi hano tekereza no uretse runaka kaje muri ambere ntibarimo kugenda barangiza bakaturaza agafuko kifu ntibarimo kugenda bakoraza abagore baca agafuko cyangwa se igitenge cyangwa bagafata umwana wawe nimba bataratwara uwawe ejo bazomutwara kubera ko mwabanye neza avuga ati jana umwana w'ibujumbura nawe aje kwiga uko asobagize neza hari abantu barimo kudufasha tutavukana batari abahinda batari abadinzi abantu tutazi ukamwumva araguhamagaye ngo nagutekereje no kubera yuko Imana yahinduye amateka nimurekurane nimusane igicaniro urukundo kandi rugaruke kera abantu bari batizanye inka umuntu yagira inka zibiri zikamwa mugenzi we ntayo afite akamubwira ngo akira ukamira abana ubu ukamira abana kuzogeza igizotekera ari kubunyine ahubwira ngo akamira ba bandi harimo kubica harimo kubasogota kubita ingokora umwana yaza kwaruza umuceri kubera ko ufite ngo abana bo ngo babaye gute ukamutera umugeri ariko reka nkubwire uwo muceri ufite uno munsi Imana yakubwire neza ejo nawe Imana yamubwira neza uri mu kubona wambaye ihuzu ukabona uraberewe ukabona mugenzi wawe ari mu kwambara ikoti rimwe ukamwibonaho basubira nabo ngo muzamubona neza ngo kiriya ikoti aza yambara ngo kizakinukira ngo abura mu gapande kamwe ngo abura mu gatambara kamwe ngo ntazaca ngo sinzi ukuntu azamera nawe ni ko wari umeze Imana itarahindura amateka umunsi Imana yamuhindura amateka uko asa ndikurerekana ni ukuri kw'Imana ko muragira ngo uko nasa muri Damiraduza ubu ni konsa oyaye akayobe kara amasoto yaraje izuru ryariyegeranyije ibintu byagenze neza n'ukuri kw'Imana mureka twubake igicaniro hari abantu bashanda twatubona bari bananutse nabi ariko Imana yagize neza inda zaraje ibintu bigenda neza asigaye yambara ikoti rikamukwira akagenda ameze neza mwamubona mu ibarabara mukavuga ngo uriya muntu ni umugabo arashitse kuko Imana yagize neza ariko tukiza twese siko yarangana haba ba mama ninde wari uzi isuku ko kibaho ninde wari uzi ko ibigudi bibaho ninde wari uzi ko plante yabo ntawe ari ubizi n'Imana yahinduye amateka igutije plante none ariko mbere hose ni igitambara ndetse wari ugira n'imiginyi ndani imiginyi hano ukamusanga umuntu afite imiginyi hano inda mu mutwe ariko ubunyine ntanda nta muginya ibintu Imana yagize neza uri mu kwambara plante ukaberwa wambara igitenge ukaberwa amasoni yose ushaka ariko ibyo byose wabirenze ugatera Imana umugeni ngo reka sogote bariya nawe avuga ngo tuvashanye turimo kwicana twenyine rimwe na rimwe
sanno vicino chi guida con il muro ghetto la sciacquola e la sua immana la sua riscia chi la tua ha ricoverta per un mugo a ora di basso contagio fuggirà quando russi da saga muro cuore in avasi alleluia Ufite uwamwana n'ufite ubugingo urabakanga none ariko umunsi rurema yashe umunsi Imana mutabare iyo tambara tuzoyiki icyaba cyiza nuko mwabana neza uramugwanya none agwaragurike urahingana umugore wiwe uramara abana ariko umunsi Yesu yaje umunsi azomanda uri kota akayizana ukabana arashitse nawe tuzoba amahoro n'abawe tuzoba amahoro n'abawe icyaba cyiza garukira Uwiteka mureke duhindukize imitima tugire umutima w'urukundo tugire umutima w'urukundo ariko umuze umugore utwite ukunda azatera imbabazi umugore utwite azatera imbabazi umuntu ariko ubu nyine asiga umugore arimo gutwita yatwara inda akamayishwa n'ubwoba ngo runaka niyo yamwishe abagore ntibagitwara inda n'uwitwara ubu nyine yishwa n'ubwoba ngo izompitane kubera uko mwamaranye mugire umutima w'urukundo uriya mwana navuka ntuzi icyo azova mwejo ngo utaza agakura abago mutafu ariko umuntu ufakaje umugabo ufite abana barindwi umunani nk'uwo mugore uba usigisha abana bangana utyo ni ukuri kw'imana ni ukuri ni ukuri kw'imana ikiborogo cy'abo bana wasigishije nyina urimo kumva uzogira amahoro nubwo uzosha muri amerika ni ukuri kw'imana ni ukuri kw'imana nta mahoro uzogira uzurira imodoka izoguhitana izokuniga yonyine kandi bagasa muri amerika iguca kunje iguhanga cyangwa narabibonye mama fa hari mu kwa gatatu kwa kabiri mu kanya gatoya umugabo umwe arahaza binjiza umurambo izana ibuka yasanze dutesa inyama yamavuga ngo nyoko yapfuye turarira mu kanya gatoya hakurya amazi wacu wabaga ngo bitwa kwa kinuka tubona mama basanye umurambo ku giti kimwe ntabwo se bibaye gute umwijima uraba kandi mama yari umugore uzi gushaka yari igitangaza sinirase mama arafa turashwiragira dukwira isi kubera uko mama yapfuye hari kumureba no bana mwamusigisha ba nyina aho abana kubona bazobaho gute ko mwamurega ntimugisugu ngombwa batunze ngo afite za mustanteri nta kibazo zitunge ariko nyuma y'ibyo ngibyo nyuma y'ibyo witega ingaruka uzabyicuza uzabiriha wewe ni banuwa watu wote wanakusoma samani amen samani haleluya samani haleluya haleluya samani haleluya haleluya samani haleluya kubera strong icyo nta muntu ukivuga nta muntu ugikorora ngo nuvuga baragufungisha ngo nuvuga zabaye ibibazo byarakomeye reka nkubwire uragira inabi imana ifite hanze ubicisha bikamugeraho urangako bamusurira hano azosaba ikibaro ahura ibijumba ntubihubyabiko uzarinde uri umuhombe uramwica ejo nawe uzoguhitana cyangwa utuma abana badusaranye ntawe ukivuga abana batoye imico ibyo wera nizo usarura umwana w'umukobwa asigaye umwana w'umukobwa yamuhangara umugabo utya ku manywa y'ihangu ukamusa mwana ntibakigira isoni umwana w'umukobwa azamure umugabo mu maso gutya nk'umupasiteri akazamura mu maso gutya ntanahumaguze ntimurimo kumva ubwo bamwebwe umwana w'umukobwa akamagara akamara umugabo gutya ntahumaguze pe bavuganye ati ntasoni mwabagize abagore abagore nabo ntibakivuga ingabo zarasenyutse umugabo uri kugira ibihumbi ijana nimba bamwoherereje sandarale parimwa akamaba ikirara akamacura abapfakazi bose abagore bose ntakiba mu nzu umugore apfuye nabi reka nkubwire umugore wawe ni umwiza ni uko utabizi uwo mwitaho yose nka wa wundi uzi usanga
Samani Hallelujah. Amen. Samani Hallelujah. Amen. Samani Hallelujah. Hallelujah. Sinazanye amajambo yo gusetsa. Oya. None se tubwisanye ukuri. Umugore wamugura igisuko ukamusukisha ukamusiga agasa neza ukamugaburira warangiza ukamwita ukamushekerera uwo mugore atobuze ibihano wahe uwo mugore utosa neza nuwa hari ku mugore wora kumutoto gusuza umutoto z'umutota kandi afite amakuru kuzuba kwa runaka ntuzuvayo umugore yishwe n'agahinda yarababa yarafuye none urangiza ngo uri umugabo ako gahinda wamutera umunsi kakugarutse nawe uzibonera ko turaje ibuzungu ibuzungu bzakomeye bazokwambika icyuma gutya mu maguru uhura n'igitangaza mureka tubane neza ino niriya tuzobana neza samane haleluya changa bagore basasa kwa musanga umugore umugabo n'ugusoka gatoya akabije runaka za turamuwa buri munsi ataza kugira iki simura muwawe timuvukana timwabanye mu karere ariko kuwa mbere tuza tubabonana kuwa kabiri tukabonana kuwa gatatu mukabwibwi cyangapi murahagaranye abana bishwa n'inzara bagasinzira muri saro ngo uhagaranye ro muzamuganira iki muzamuganira iki samane amen Sandiki chaniro chimana twihane tugarukira imana Neme yandikira bene wabo arabwira ngo sati muri ko tumeze nabi nimureka twangara kandi muza dusandikike nimureka duhuza imbaraga abana bacu tubashigikire muzo bakora tubashigikire tubane nabo umuntu nazana ikintu tumushigikire imbaraga zacu nubumwe nimutagira ubumwe ntambaraga muzogira kandi ababasenya Na wakene uko musanyi kwa ugirango, babene uko wagenda wabicha umugenda. Ijambo ry'Imana tuganze, amen. Amen. Sinda arangizi. Darangizi topiki. Ariko nagize ikindi gitekerezo. Kanamburi koti nufishakuye. Kibazo ngira ngo cyo cyabaye natekereje ko uyu mugoroba bene data ba gospel bavuze ko ari ngo batera nkunga babo kandi basabisha abana ndabizi neza hari abana basabisha ino introduction maze muri dake ngiye kwikora mino